Bwana Eddy, ku murongo wa telefone uratwumva neza? Ndakumva neza cyane bwana munyamakuru. Mwongeye kwirirwa? Nanone mba ndi ibice ndi mu bice bitandukanye. Uyu munsi urambona muri Goma, ejo mu masaha atandukanye mbone muri Minova, mbone Sake n'utundi duce dutandukanye. Muri Goma rero niho mba yiyemeze neza, ariko aho nanyuze muri Minova ho ntago bimeze neza, ntago byifashe neza. Kugeza kuri ubu ngubu hari amakuru menshi akomeje kugenda ajya hanze mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Amakuru arimo yuko ingabo ngo za UPDF cyangwa se igisirikare cya Uganda ngo cyishe abaturage bagera muri 12 mu gihugu cya Congo kuri uyu munsi. None niko FARDC n'ubundi yaje kuba itangaza ndetse inavuga ko aba basirikare ba UPDF bafasha uyu mutwe wa M23. Ese kugeza kuri ubu ngubu ayo makuru yaba ariyo cyangwa ni ibihuha n'ubundi bya FARDC bikomeje kugenda byibasira n'ubundi izi ngabo za UPDF cyangwa se izi ngabo za Uganda cyangwa se ingabo za Perezida Yoweri Kaguta Museveni? Nibyo koko nk'uko bivuze, n'ibihuha n'ibihuha, kuko nta kimenyetso na kimwe gihari, ndetse n'abagiye batandukanye ba muri M23 n'ubundi nabyo ntabwo babyemeje. Navuga nti n'ubundi ni bya bindi FARDC iri gukomeza gukoresha yitwaza kugira ngo ishyire habi cyangwa se igaragaze ko umutwe wa M23 waba uri gukora ibitemewe n'amategeko, cyangwa se baba bari kubangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kuko ibyo bisasu hari ibyangije abantu. Ariko ntekereza neza 100% ko hari ibikorwa bindi byakakwiye kuba bikorwa kugira ngo haze kugira agahenge kaboneka muri utu duce, kuko ni nk'uko nabikubwiye, ibyo ni ibihimbano. Muri izo nkuru zose bagiye bavuga ni impimbano, nta n'imwe irimo ukuri. Ubwo rero ntekereza ko M23 n'ubundi dutegereje ibaruwa yabo, ntabwo nahita mbitangaza ahangaha gutya muri aka kanya. Nababwira ho duke mu byo banyemereye ko mvuga n'ibijyanye no kuba atari bo baturikije ibyo bisasu bishe n'abaturage ndetse banarashe. Ariko mu by'ukuri ibyo bakoze byo ni bimwe babyiyemereye, gufata ibifaru naho kurasa abaturage no kurasa FARDC ntabwo byigeze biba mu bindi bice bitandukanye. Kugeza kuri ubu ngubu icyambu cya Nzuro cyangwa se iki cyambu n'ubundi gihuza igice cya Bweramana, uyu mujyi mutoya, kigahuza ndetse n'igice cya Kirotse. Kugeza kuri ubu ngubu ngo habereyemo intambara idasanzwe ndetse hanakorerwamo ambushi idasanzwe. Ni umutwe wa M23 n'ubundi watangiye operasiyo nayo idasanzwe, operasiyo niba nayita kasa mutwe wenda sinzi, ariko ni operasiyo bigaragara ko iyo operasiyo iteguye kandi irimo byinshi bigiye bitandukanye bigaragaza ko bayizeho mu buryo bugaragara, kandi ni operasiyo iyobowe n'umuntu udasanzwe ari we Sultani Makenga. Ngo kuri uyu munsi rero bivugwa ko bya bifaru biherutse kuzanwa n'ubundi aho ngaho byari byinshi cyane. Ngo umutwe M23 wamaze kubacakiramo ibigera muri bitatu ibifatiye n'ubundi kuri operasiyo bakoze cyangwa se ambushi bateze ya bategeye n'ubundi kuri iki cyambo bamaze kuba bafunga cyanzuro. Ubwo abasirikare ba FARDC bari bari kuva n'ubundi mu bice bigiye bitandukanye birimo ibya baza Minova, ubundi baza gufatirwa ngaho hagati kuri iki cyambu cya Nzuro, barakubitwa ku buryo bukomeye cyane, bati bifaru bigera muri bitatu. Ariko hari kivu kuvugwa ko kimwe cyaba cyahiye. Kugeza kuri ubu ngubu byifashe bite? Nk'uko mubizi ibi bijyanye no gutwika igifaru biba biri ibintu bigoye, biba ari ibintu bikomeye cyane, ntabwo ari ibintu biba mu buryo bworoshye nk'uko wari ubikoze. Ni ibintu biba byateguwe rero. M23 yateguye uburyo budasanzwe bwo kurwana FARDC, barwana na SADC, barwana ndetse n'aba bacancuro. Ibyo rero kubitegura banateguye n'ibyabatabara igihe hakoreshejwe intwaro ziremereye cyangwa hiyongeremo izindi ntwaro, biri no mu buryo bakoresheje barwanya izi ndege zagiye zigatera mu duce tugiye dutandukanye twa
imijyi igiye itandukanye ifatwa na M23. Ibyo rero kuba barize uburyo bwose bushoboka bwo gukoresha kugira ngo babashe kurwana cyangwa se guhangana n'abafite ibisasu badafite, ibyo rero byatumye bakoresha iyo sisiteme banafata ibifaru n'ibifaru bigera kuri bitatu. Ikindi cyangiritse cyane rwose ku buryo kugikoresha byagorana. Ni nayo mpamvu kugeza magingo ya ntekereza ko n'ibihombo bikomeye cyane ku ngabo za FARDC bishobora no gutuma n'ubundi nta yindi nkunga yiyongera ku byo bahawe. Kugeza kuri ubu ngubu izo operasiyo zikomeje kugenda zikorwa, ziri gusiga n'ubundi ingaruka nyinshi zigiye zitandukanye. Izo operasiyo zirimo iza FARDC, FARDC n'ubundi iri gukora operasiyo ariko ukabona ko ikoze nk'aho bashyizemo ubujiji bwinshi, kubera ko operasiyo bari gukora uri gusanga bazitsinzwe cyangwa se bakagera bagasanga barakubiswe bakagaruka. Ese ibi ngibi byo turaza kubyitikira ko mbona ibintu bikomeje? Nawe cyawe urebe nako ushyire mu nyurabwenge yawe, nawe urebe niba utekereje kuzana ibifaru ukabinyuza ahantu uzi neza ko M23 yafunze, utekereza ko ibyo bifaru biriwe bigiye bigiye mu maboko ya M23? Bo batekerezaga ko M23 iri buze gutinya ibifaru ikaba yabaha inzira bakaza kunyuraho, ariko siko byagenze. None kuri iki cyumweru imirwano nta no gutanga agahenge byibura agahenge ko ku cyumweru ngo abantu bajye gusenga FARDC ni uguhora igaba ibitero bigiye bitandukanye. Agahenge ko ntikabonetse byatewe n'uburyo uyu muhanda wari wafunzwe, cyakoze nko mu mujyi wa Bangebo agahenge kari gahari kuko banagiye mu bikorwa bisanzwe, abacuruzi bagiye gucuruza, ariko mu by'ukuri n'ubundi bari bafite ubwoba. Ntabwo navuga ko ubwoba butari bwose, ubwoba bari babufite kandi bigiye bihari cyangwa se biri kugenda bigaragara, nuko kongera guheruka k'umutekano bizagorana, nako gahenge uri kuvuga nako bizagorana kukongera kuboneka agasesuye. Aba basirikare ba UPDF n'ubundi twari dutangiye dukomezaho cyangwa abasirikare b'ingabo za Uganda babeshyewe ko barashe abaturage bagera muri 12. Ese ubundi FARDC yakemeye koko kiri gutsindwa ariko ikareka ibyo kugereka ibirego bidafite ishingiro ku bindi bihugu, dore ko bavuze ngo igisirikare cya Uganda gikomeje gushinjwa kwica abaturage bagera ku 12 b'abasivile bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Arakivu y'Amajyaruguru teritwari ya Rucuro mu gace kitwa Busanza. N'amakuru kandi ari gukwirakwizwa cyane ku mbuga nkoranyambaga n'uwitwa Jire Murumba usanzwe avugwaho kuba ari umwe mu begamiye ku mutwa FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Kuri ubu nabo ukaba uri mu bafasha, kuri ubu nabo uyu mutwe ukaba uri mu bafasha ingabo za Kongo kurwanya M23. Ese Murumba ibi birakomeje kugenda yandika? Uyu ni umunyamakuru n'ingabo cyangwa ni inyeshyamba ya FDLR? Yego, urakoze cyane. Iyi karita afite mwemera kuba ari umunyamakuru, ariko mu by'ukuri nyine ibikorwa bye bigaragaza ko yakabaye atari umunyamakuru, kuko ntagakora ibintu kinyamwuga, ntagaha agaciro umwuga w'itangazamakuru, kuko umwuga w'itangazamakuru ibintu byinshi bagiye bakora hirya no hino. Umwuga w'itangazamakuru ubundi ubamo ingingo zigera kuri eshatu: gutanga amakuru, kuyamenyekanisha, kwigisha ndetse no mbega nko gufasha abaturage, kuko ibyo bintu bitabyo utabifite no gutanga ubumenyi, ibyo bintu bitabyo utabifite ntabwo iryo tangazamakuru gukora riba ari itangazamakuru ryemewe cyangwa se ryihariye ry'ukuri. Impamvu yabyo mbivuga muri ubwo buryo ni uko ibyo bintu byose ntabyo afite, mbega ari gusenya igice kimwe n'ikindi atacyubaka, kuko nakomeza n'ubundi kwitwaza ngo wenda ari gushyigikira abadaberera nyine, kandi n'ubundi bari gukomeza guhungabanya umutekano wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo, bashobora kuba batekereza ko bari mukuru, ariko nibamara gutsindwa iyi ntambara bazabibona ko batari bari mukuru ahubwo bashutswe.
ibyabaye mu Rwanda mbese ibyo ngibyo rero biramutse bikosowe hagategerezwa umuntu bagiye guha uburenganzira bwo kuba yakoresha ibyo byose ujya mu itangazamakuru ninde bakamenya ngo ninde ni muntu ki nyine kugira ngo baze kumenya uwo bagiye guha iyo baji imwemerera kujya aho ariho hose impamvu mubona nagenda ni uko yemerewe nyine kujya mu bice bitandukanye no muri M23 akahajya aragenda akareba ibizima rimwe na rimwe akareba ibizima hirya no hino ubundi akazana ibipfuye akareba imbusane yabyo ariko n'ubundi abaturage bamaze kumumenya ntabwo abenshi bamukurikira none wari uvuze ko yinjira mu birinjiro bya M23 gutara aya makuru yinjiyeyo mu bihe byashize bataramumenya kuko yari afite ikarita ariko kugeza magingo aya rwose ntabwo yatinyuka no kuhagera kandi ayivuga nabi kandi banamuzi yego kugeza kuri ubu ngubu hari video moze ndeba video y'ubwicanyi budasanzwe n'ubundi bukomeje kugenda bukorwa n'iyi leta y'Kinshasa abaturage urabona ko babahambiye amaboko inyuma ndetse banabashyira n'ubundi ahantu hagaragara nk'aho hari umwijima bari kubakanguza amazi ndetse banabakubita n'ibibando bikomeye cyane babaziritse mu maso ndetse banabazirika no ku munwa bakandagira bari kwica nabi rwose ngingi bikomeje kugenda biri kubera ikinkore n'ubundi ngo witwa Irunga niwe ukomeje kugenda ukorera ubu bwicanyi avuga ururimi rw'Ikinyarwanda ese kugeza kuri ubu ngubu murabona M23 iri buze kuba yatanga umutuzo cyangwa se yahagarika ubwicanyi bwose bukorerwa aba bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda aho ngaho murasazaga kuko kugeza kuri isaha benshi bagiye babura ibyiringiro bitewe n'uko hari ibifaru byinshi bari kubona biri kuzanwa igoma bije guhangana na M23 kandi bazi ko iri kubarwanaho cyangwa se kugira ngo ibe yabazanira amahoro rero ibyiringiro bigasa nk'ibigabanyuka wababwira iki wenda se waba ni iki wababwira cyangwa se n'ayahe makuru wabagenera inkuru nziza wenda bakumva cyangwa se bazategereza kumva umutwe wa M23 ibintu baza kuba bageraho gira icyo wababwira nababwira ni uko iyo niyo tageti abo twaganiriye niyo tageti ako gace niyo tageti ya mbere bafite kubyerekezamo nubwo bitarabakundira bitewe n'ibi bifaru nyine bije kuko barebye kujya ngo muri ako gace gutera ako gace kandi hari nk'ibifaru biri guturuka inyuma yabo batekereza ko bitaba ari byiza kandi koko wanabyumva ibifaru bigusanzemo hagati na hagati byaba ari ibibazo bikomeye cyane kuko iyo bituruka ikinshasa n'ubundi neza zihagana ubwo rero ntekereza ko ari cyo cya mbere cyabanje kurebwaho niyo mpamvu kugeza magingo n'ubundi ntacyo muri aka gace barakora kugeza kuri ubu ngubu polisi biri kuvuga ko hari aho bagiye bakurwa mu mihanda mu bice bigiye bitandukanye hakajyamo special force ya FARDC ndetse n'iya SADC kugira ngo ibuze umutwa M23 utaza kwinjira mu mujyi wa Goma bitewe n'uko imihanda myinshi yagiye yifunga yego nibyo koko niko bimeze special force yo bari mu mihanda ni kuva na mbere rwose batangiye kujya mu mihanda mu minsi ishize ya vuba ariko nanone n'ubundi bimeze nk'uko Goma niba mubyibuka perezida Antoine Tshisekedi ajya gutora ajya gutorwa cyangwa se ajya kurahira niba mwarabibonye uburyo hari hameze ni nako n'ubu ngubu rero muri Goma habaye niko bimeze kugeza kuri ubu ngubu biravugwa ko hari abapfuye ku rugamba benshi cyane wenda niba waba ufite imibare watubwira ukuntu byifashe ngiye ni kubona hari amafoto ntabwo ndi kumenya umubare watubwira umubare wamaze kugwa yego niba uri kuvuga kuri uyu munsi hapfuye abantu 400 harimo ab'ingabo za M23 ubona bashije kumenya ntabagera kuri 23 mu bice bitandukanye byose by'aho baherereye abaturage basanzwe bagera kuri 200 abandi n'abo mu ngabo za IPRC ndetse n'abandi bagiye batandukanye harimo ariko n'abapfuye kera babonetse uyu munsi n'ibarura ryakozwe kuko buri cyumweru akenshi bakora ibarura ubwo ni ukuvuga ati 200 n'ubundi ntabwo bapfuye uyu munsi gusa ubwo baba bapfuye na kera bakaza ni abasanzwe uyu munsi ababaruwe uyu munsi yego ubu twitega iki nambara
nk'uko muri kubibona twitega iki kugeza kuri ubu ngubu cyangwa se amasaha asigaye ngo umugoroba ugere twitega iki tugitege ko imirwano ibuze kuba yahoshwa cyangwa ni bya bindi n'ubundi biracyakaze hagiye kubamo agahenge nabwo kuvuga ugaturutse byagorana kuko ntabwo ukabona bitewe n'ibiri kuba cyangwa se bitewe n'ibikorwa byose biri kugenda bikorwa ntabwo wavuga ngo uyu munsi nibwo hari agahenge ariko mu minsi iri imbere rwose birashoboka ko agahenge kaboneka bitewe n'ibiri kugenda bigaragazwa na buri ruhande ruri kurwana muri iyi ntambara yo mu 23 iri kurwana ubwo ndavuga nyine ku ruhande rw'abaturage ndetse no ku ruhande rwa ku ruhande rw'abaturage ndetse no ku ruhande rw'abagiye batandukanye bo muri 23 biratekerezwa ko agahenge kaboneka mu gihe gito rwose kugeza kuri ubu ngubu ngo bweramana irera rwose ngo nta muturage n'umwe uyisigayemo benshi bakomeje kugenda bayihunga ariko abaturage rwo barahunga buri joro barahunga berekeza hari FARDC bahakubita hari M23 nabwo bagakomeza bashaka gusohoka igihugu usibye inzira y'u Rwanda isa n'aho ifunze bitewe n'aho ingabo za FARDC ziri ariko mu bindi bice rwose abahunga bari guhunga kugeza kuri ubu ngubu hari amakuru akomeje kugenda avuga ko hari abasirikare benshi bagiye batandukanye bakomeje ngo kugenda biyunga ku mutwa M23 ese aya makuru wowe urayavugaho iki kwiyunga kuri M23 birahera no mu baturage utagiye muri abo bari mu ngabo za FARDC hera mu baturage abaturage basanzwe bari kwiyunga kuri aba bagabo n'ubundi ntekereza ko niba hatari igikozwe hatagize igikorwa nyine n'ubundi ingabo za FARDC abenshi baraza kuvamo kuko ntabwo bashaka kurwanya intambara pe bifatika ntabwo bifuza bo gukomeza kurwana intambara icyo bashaka ni amahoro Bwana Edi reka tugushimire wenda ndabona n'amasaha yatugendanye ariko sinzi niba ari icyo twa ndabona nta kindi ndabona amasaha yo yagiye bihari byinshi umuntu yari kukubaza ariko amasaha buraya yagiye ibintu byinshi bigenda bihinduka buraya twaza kuba tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye kuri operasiyo yakorewe hariya kuri kiriya cyambu cyanzuro n'ukuntu ibifaru byafashwe n'ukuntu byatwitswe ndakeka tumaze wenda kuba twabahereza idonido cyangwa se amakuru make cyangwa se nka update kuri aya makuru n'ubundi akomeje kugenda avugirwa hariya mu burasirazuba bwa Kongo aho ngaho mwema mushinze amatako yanyu cyangwa se ibirenge byanyu mwaba muri gukurikirana byinshi bigiye bitandukanye rero bwana Edi reka ngushimire nkubwira ngo ukomeze kugira ibihe byiza kandi ugire umugoroba mwiza